Yo, mbega ibintu bibi! Ese namwe ibi bintu muri kubibona ukuntu bigenze? Muri kubona ibyishimo byari bihari hagati ya Alice ndetse na Lewis? Muri kubona ukuntu bigiye guhita bigenda bigahita bihera bitewe n'ukuntu Alice amaze kubona Tricia ari kumwe na Lewis, barimo guhoberana ndetse barimo no gusomana? Ese ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bite, guys? Ese ko mubona ko Alice agiye yarakaye cyane ndetse agahinda kamwishe, arimo kwibaza ukuntu bamukinnye, kuko ahise atekereza ko biriya byose byabaye, ukuntu Tricia yaje akamubwira ati "Nkuhariye Lewis", ndetse akamufasha no kuba bakongera bagasubirana, ibi ngibi ahise atekereza ko byari ukumukina, ndetse na kuriya Lewis yazaga kumureba atekereje ko byari ukumukina byose, mbese abifashe nk'aho bari barabiteguye, barabipanze. Ndetse ahise anavuga ati "Muri ibigome, ibintu mwankoreye", ati "Burya ni ibi ngibi mwapangaga." Murabona ko rwose ibintu bikomeje kugenda bigorana ndetse bibaye ibibazo hagati ya Lewis ndetse na Alice. Reka ngusabe, niba utari wakanda subscribe, kugira ngo uyikande, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, maze dukomeze kugenda twiganira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu birushaho kuba byagenda neza, turushaho kugenda dusobanukirwa filime yacu, maze turushaho kunagenda twumva neza aho tutagiye dusobanukirwa neza. Rero murabona ko ibintu bikomeje kugenda bigorana, ibintu byabaye nabi kuba Tricia na Lewis barimo kugenda biyoberanya hamwe, biyoberanya imbere ya mama wa Lewis ndetse na Nana, berekana ko bagikundana kandi batagikundana. Murabona ko Lewis bigiye kuba byamukoraho, kuko Alice amaze kubabona barimo gusomana ndetse barimo no guhoberana, bari bishimye cyane. Ndetse nawe ari weho ukabona abantu bameze kuriya, nta kindi wahita utekereza usibye gutekereza ko bari guteretana. Murabona ko rero kuba Alice abibonye, akababona bari muri biriya, ibintu bise bimubabaza cyane, agahita atekereza ko bari mu rukundo. Ese nyuma y'uko ibi ngibi bibaye gutya, Alice akaba abibonye gutya, ndetse akaba anagiye anarakaye, ndetse byageze n'aharira, muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Muratekereza ari iki kigiye kuba cyakurikiraho? Ese Lewis azaba yamubwira iki noneho, ko Alice ubu ngubu amaze kubibonera byose, yamaze kubibona, ndetse nta n'aho azahera ari guhakana? Muratekereza hagiye kuba hakurikiraho iki? Ese Alice agiye guhita yanga Lewis burundu? Ese ibi bintu muratekereza bizagenda bite, ko Alice agiye ari kuvuga ati "Burya mwarankinye, ibintu byose mwankoreye byari ukunkina, munyereka ko turi kumwe, burya ahubwo ari ibyanyu muri gupanga", ati "Muri ibigome"? Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, guys? Reka nkusabe nanone, niba utari wakanda subscribe, kugira ngo uyikande, ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe. Ujye no muri comment udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibi bintu uri kubibona. Ese uratekereza bizaba byaherera he? Uratekereza bizagenda bite, guys? Reka kandi mbasabe kugira ngo mujye mukomeza kubana natwe, dukomeza twiganirira kuri filime yacu The Homeless Girl, ibintu bigende neza cyane. Ku rundi ruhande muri kubona ko mama Lewis akomeje kugira icyizere, agira icyizere ko Lewis akundana na Tricia, ubwo yababonaga barimo kuganira ndetse barimo no guhoberana, ubwo Lewis yashimiraga Tricia kubw'ibintu byose asigaye amukorera muri iyi minsi, yerekana ko akundana nawe kandi aho atari byo. Mama Lewis rero yabarebaga ndetse yanabafotoye. Ayo mafoto rero avuze ko ari buyakoreshe ayereka mama Tricia. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, guys? Reka mbashimire mwakomeje kubana natwe.